fata ururimi rwawe utangire urukoreshe. Bino bintu abantu bishyizemo byo guhora bihanurira nabi, bumva ko batazatera imbere, bumva ko nta kintu bazageraho, icyo kintu kiveho. Imana irashaka guhindura ubuzima bwawe ikoresheje wowe. Umuhanuzi wa mbere ni wowe ku buzima bwawe. Niyo mpamvu Imana irimo kumbwira ngo cyaza ururimi rwawe Imana irukoreshe. Icyo Imana igushakaho ni ukumaramaza no kumenya icyo uri cyo mu bwami bwa Data. Bibiliya irambwira ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenge, kandi tukubona tukiranye na Data mu mwuka mu buryo bw'icyubahiro. Yesu aguha umugisha. Igihe kirageze Eliya yigeze abwira Elisa ngo agiye kuri Yorodani. Elisa aramubwira ngo ntabwo sigara. Bagezeyo Eliya abwira Elisa ngo ngaho saba icyo ushaka. Undi aramubwira ngo ndashaka imigabane ibiri. Ariko abahanuzi batoya bari babwiye Elisa ko shobuja agiye kugukurwaho zasigara uri uwandi. Ubu hari umuntu uri kwibaza ngo mbese kanaka agiye nasigara ndi uwandi, n'ubundi ataraza niho ari uriho. Kubaho kwawe ntibishingiye ku muntu, ntabwo ubuzima bwawe buri mu biganza by'umuntu. Oya, ubuzima bwawe buri mu biganza bya Kristo. Umunsi wavutseho ntabwo Satani yabishakaga, ariko Imana ari gufiteho umugambi. Rero ibyo uri gucamo si urwango Imana igufitiye, ahubwo ni ineza y'Imana kugira ngo uzakomere. Kugira ngo umuntu yitwe umusirikare ajya ku ikosi, nuba n'umuntu afite inyenye ntukagire ngo yapfuye kuza, oya, aba yarayikoze. Kandi reka ngo ubwire shuti yanjye, kuba uzakomera bigusaba guca ahantu hakomeye. Ejo bundi muri yambaje ariko pasta, Imana ihamagaye umuntu ikamwicisha inzara ibigira ngo bigende gute. Ndamubwira ati se wowe wakoresha umuntu utari wabanza kureba urwego rw'ubwenge bwe. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Yes, ashimwe cyane shuti zikamba Karovari TV ndetse na Hembura TV. Imana y'amahoro ibahe umugisha, ubwiza bw'Imana bibane namwe. Aho ndi ni Levera Pastor Steven muri kumwe muri iki kiganiro. Duherukanye kuganira kandi nanone ndiho manura mbabwira ko ari igihe cyo kubyukana kurabagirana. Uyu munsi ngarutse kubwira abantu babyukanye kurabagirana kugira ngo mumenye uburenganzira bwanyu, donc ububasha bwanyu mutangire mubukoreshe mu izina rya Yesu. Uyu mwaka wa 2022 hari ububasha Imana ishaka kuguha kugira ngo utangire ubukoreshe mu buryo budasanzwe. Kashimira abantu baduhaye comment, kashimira abantu bakoze subscribe na share na comment zabo, kashimira abantu badufasha kwamamaza ubutumwa. Imana ibahe umugisha. Reka nanone shimira abantu bakomeje kudufata amaboko badutera inkunga, batubwira ngo mukomeze burya ijambo ryiza utubwiye ubuduhaye escalier twicaraho. Murabizi ko ikinyoma kijya kizamuka esikariye, ariko ukuri kinyoma kizamuka esanse, ariko ukuri ukagenda kuri esikariye. Rero iyo tubwiye ngo mukomeze ibyo bintu ni sawa, mubigenze gutya turanezerwa cyane. Reka rero nonge mwishimire kandi nguhe ikaze mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Mwami Imana yacu, haleluya, mu izina rya Yesu urashaka kuduha uburenganzira bwacu muri uyu mwaka. Satani uburenganzira bw'uyu mukobwa, bw'uyu musore, uyu mupapa, uyu mumama yatwaye, reka nonaha ubumugarurire mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguhe umugisha. Ndaza kuvuga hejuru y'abantu babiri. Bibiliya yatubwiye ngo abantu abakobwa babiri bararyamanye, bose bari mu gihe cyo kubyara, ngo ariko umwe ngo bari indaya, bari bamaraya, ariko umwe ngo atashye afata umwana bamushyira mu gituza, undi nawe aramuryamira. Mu gitondo wa wundi waryamiye umwana we, Bibiliya irambwira ngo arabyuka araza afata umwana wa wa wundi aramwiba, afata uwapfuye aramumusigira atwara umuzima. Birambwira ngo undi akangutse aritegereza asanga umwana afite suwe, binuko yarekaramye bigera kwa Salomo.
biratubwira ngo bageze kwa Salomo umwe aravuga ngo muzima n'uwanjye upfuye n'uwawe ngo nuko bahamagara Salomo ngo abantu baravuga ngo reka turebe uko Salomo ari bubikize ngo ariko Salomo arabwira ngo muza n'uwo muzima baramumuzanira ngo arangije avuga ngo muza n'umupanga ngiye kumucamo kabiri nyiri umwana aravuga ngo ya databuja mumureka mwitwarire wenda nzajya mureba igihe agiye kuvoma Bibiliya iratubwira ngo Salomo avuga ngo menye nyiri umwana reka ngubwire nta muntu ugufite imbabazi nta n'umuntu wishimira ko wakwigira mu masezerano nta muntu wifuza kukubona uri mu mugisha wawe icyakora Yesu arambwiye ngo we agufiteho gahunda ahubwo hari ikintu Imana yantumye kukubwira umenye uwuriwe mu bwami bwa Yesu umva icya mbere ahantu twagiye tuvukira mu buzima bwo kuvugwaho amagambo noneho mama yambyara akambyara papa yarakaye mama yambyara akambyara papa atari muri mudu bagahita banyita izina ribi bagahita banyita izina ridakwiriye hari abantu bafite amazina adakwiriye kuko bavutse mu gihe kibi hari ikindi kintu ukabaho mu buzima bw'umutongero wa nyogokuru wawe biteye ko wavutse ubona na nyogokuru wawe hari abandi bantu bafite ubuzima bw'umutongero biteye ko bagiye bahura n'abantu bafite ibikomere gusa iyo umuntu adafite amahoro ntabwo atanga amahoro iyo umuntu adafite ubuzima ntabwo atanga ubuzima imana yantumye ngo ngubwire ubuzima ubayemo bw'umubabaro hari amahirwe satani yagutwaye yo kudakoresha ururimi rwawe Elisa arahanura avuga ngo ejo ku irembo ry'i Samariya intengo ya shekeli izagurwa shekeli imwe ya sayiri ibyo biraba Elisa Hamani ngo yari umugabo ukomeye cyane yari arwaye ibibembe ngo ari ku munsi umwe atahanara kuba kakanyagano karungurutse kabona shebuja yarashize abwira nyirabuja ngo ariko iwacu hari umuhanuzi ngo wajyaneyo databuja yabasha gukira ngo bigeze ku mwami urwandiko rurandikwa aramubwira ngo ariko atari Imana ikurengeye ibyo kurengera nabikura he ngo ese aramubwira ngo wishishimure imyambaro murekaze aramenya ko muri Isirayeli hari Imana Hamani n'Amani ahaguruka n'ibyo byose n'Amani aragenda ageze kwa Elisha ngo atuma abagaragu be ngo babwira Elisha ngo naze Elisa ntiyigeze anasohoka Elisa arekura ijambo abwira umugaragu we ngo agende ubwire Namani ngo najye mu kidendezi aya mazi urayareba aya mazi ubona atemba ndagira ngo uyarebe neza uko ubone ari amazi atemba niyo Namani yaje yinjiramo aya mazi aya ngayo ureba n'amazi mu mazi ariko ijambo ryari ririmo niryo ryakijije Namani ikibazo si ijambo oya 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 uburemere bw'abakuvumye ntabwo muri hasi y'uburemere bwo kuvumuka uburemere bw'abadayimoni ntabwo muri hejuru y'uburemere bwa Yesu aya mazi Namani yinjiyemo n'amazi ariko ijambo risa yavuze Namani yarisanze mu mazi ndashaka ngo 2022 hari ijambo ugomba gusangayo iwanyu baravuze ngo uzapfa ntacyo ugezeho ndagira ngo ibyo utangire ubyikureho baravuze ngo ntuzabyara umuhungu ndagira ngo ubyare umuhungu baravuze ngo ntuzacuruza ndagira ngo utangire gucuruza mu bundi buryo ndi hano nguhesha uburenganzira bwo gukoresha ururimi rwawe biravuga ngo umuntu ukunda ururimi ngo azatungwa n'ibyo ruzana sindabona umuntu utaratuye umukobwa adakoresha ururimi sindabona umuntu ugura imodoka adakoresheje ururimi sindabona umuntu uvuma adakoresheje ururimi ndagira ngo unyumve neza wowe uri kuri Rembura TV urangurikiranye wowe uri ku ikamba karuvari urangurikiranye Pastor Steven nta kindi kimuzanye aje kukubwira ko imivumo bakuvumye itazongera kugufata igihe wivumuye aje kukubwira ko imyaka y'iwanyu igiye kurangira iwanyu mupfa mugeze kuri 30
iwanyu murwara diabete muri bato iwanyu murwara maso muri bato iwanyu mushaka ruko mubanje kubyarira iwanyu iwanyu iyo umuntu agize amafaranga ahitapfa ariko uyu munsi ndagira ngo tubitesha agaciro mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo impamvu nje guhanura ndagira ngo uburenganzira Satani yagutwaye kano kanya Imana ibikugarurire ejo bundi nabonye hari umugabo witabye Imana witwa Cheo abantu n'umukongomani ariko yari umwana mwiza cyane nagiye kumushinguraho Cheo hari igoma nabonye uburyo abantu bose baje mu kiriyo cya Cheo ndatangara cyane ngerageza kubaza barambwira ngo Cheo ururimi rwe rwabaga ururimi rwiza cyane ndangije ndibaza ngo kubera iki ariko nza gusanga Cheo yagiraga ururimi rutuma avugana n'abantu bose ikangubwira shuti yanjye namani ngo ageza mu kidendezi bibiri irambwira ngo isaramubwira ngo uribira karindwi iyo utibi uko Imana yavuze usigarana umuvumo iyo utibi uko Imana yategase amateka ntabwo ahinduka namani ngo yamanutse ubwa mbere ibibazo biba byinshi yewe we uruhu ruratota amanuka ubwa kabiri arababarasha reka ngo ubwire ibikubabaje n'ibigutera ubwoba biriho biragusunikira mu gitangaza amagambo abantu bakuvuze nakubabaje arimo aragutwara mu kugira neza kw'Imana amanuka bwa gatatu arabwira ngo sha ni mufungura imbunda zose ndumva ndi kubabara Elisa ninakira atariko wamanutse karindwi amanutse bwa kane biramurya cyane amanutse bwa gatanu amanutse bwa gataratu umva ijambo ngo akimanuka bwa karindwi ngo azamutse ngo umubiri wuhinduka nk'umwana muto uyu mwaka warakomeretse ufite ibibembe by'umugabo mubi ufite ikibembe cy'urushako rubi ufite ikibembe cy'ubushomeri moka yabasiya ufite ikibembe cyo kuba iwanyu batakikwibuka ufite ikibembe cy'ubupfubyi ariko humura inshuro ya karindwi ibintu bigiye guhinduka ribo ya masakata oriboya manderaboya rikosatope enewa ndumva Imana inyemereye kukubwira ngo warusigaje rimwe gusa uyu mwaka ugiye kwinjiramo uraza kukubera umwaka w'umugisha aho abandi bababariye baza kuhanezererwa ibyo abandi batagezeho uraza kubigeraho umaze iminsi wibaza kuki abandi bateye imbere humura ugiye kuba depansa vitesi abantu bagendeyemo bajya mu gucuruza Imana yikubiye kabiri ujya mu gitangaza ngo Elisa amaze guha kurekura iryo jambo imbaraga z'Imana ziramuruka zisanga uriya mugabo Namani mwe yari yamaze amateka ahita ahinduka ndagira ngo nguhereze ububasha n'ubushobozi bwo kwatura kuri muzima bwo kwatura kutazapfa kuko igihe kirageze ngo imbaraga warwanaga nazo zirangira igihe n'igihe cyacyo asomye umubwiriza ibice bitatu irambwira ngo hari igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka reka ngo ubwire igihe wari urimo ugiye kugisohokamo niba uri mu gihe cyo kwishima nawe utegura igihe cy'umubabaro niba uri mu gihe cy'umubabaro utegura igihe cy'umunezero kuko ibihe birimukirana ibihe birahinduka hari abantu bamaze kumva ko ibihe byabaye ibyabo reka ngo ubwire ihangane gato Imana ije guhindura igihe hari abantu bazi yuko nitwebwe Imana yavuze nitwebwe tuzakomera nitwe tuzazama shuti yanjye ejo bundi nabwiye umuntu ndamubwira ngo ihangane ibihurimo nibitume wanga abantu kuko nyuma gato hari ibindi bihe Imana iri gutegura nawe uri kurya ntugire ngo ntuzasonza umwanya wicayemo hari abandi bawicayemo iyo modoka utwaye hari abandi bayitwaye abo bantu reka ngubwire gupfa ni ibintu bya twese singubwiye ngo uzapfa kuko n'ubundi ntabwo wari kuzuma ariko nupfa uzajya he reka ngubwire ngo ibihe byimukira ibindi wari wabona izuba n'imvura birwana wari wabona umwijima n'umuco birwana ikintu cyose kigira igihe
gihe cyacu ngo icyagambiriwe mu isi yose gifite umwanya wacyo. Hari igihe cyo kurira. Ejo bundi naguze umwenda igitambaro ngiye kudodesha, mbona umutayeri wanjye ukuntu yagishwanyaguje, arambwira ngo uyu mwambaro ntabwo waba mwiza tutawushwanyaguje. Ihangane, urimo urashwanyaguzwa ariko ugiye kwambikwa isura nshya. Ihangane, ibyagukomerekeje bije kurangira ku rurimi rwawe. Ndagira ngo ngubwire amagambo ugiye gusubiramo. Icya mbere, acyase umwami n'umukiza akubera ubuzima. Icya kabiri, fata ururimi rwawe utangire urukoresha. Bino bintu abantu bishyizemo byo guhora bihanurira nabi, bumva ko batazatera imbere, bumva ko nta kintu bazageraho, icyo kintu kiveho. Imana irashaka guhindura ubuzima bwawe ikoresheje wowe. Umuhanuzi wa mbere ni wowe ku buzima bwawe. Niyo mpamvu Imana irimo kumbwira ngo cyaza ururimi rwawe Imana irukoresha. Haleluya. Icyo Imana igushakaho ni ukumaramaza no kumenya icyuri cyo mu bwami bwa Data. Bibiliya irambwira ngo ntabwo tukiri abacu ngo twigenge, kandi tukubona tukiranye na Data mu mwuka mu buryo bw'icyubahiro. Yesu aguha umugisha. Igihe kirageze. Eliya yigeze abwira Elisa ngo agiye kuri Yorodani. Elisa aramubwira ngo ntabwo sigara. Bagezeyo, Eliya abwira Elisa ngo ngaho saba icyo ushaka. Undi aramubwira ngo ndashaka imigabane ibiri. Ariko abahanuzi batoya bari babwiye Elisa ko shobuja agiye kugukuraho zasigara uri uwandi. Ubu hari umuntu uri kwibaza ngo mbese kanaka agiye nasigara ndi uwandi, n'ubundi ataraza niho ari uriho. Kubaho kwawe ntibishingiye ku muntu, ntabwo ubuzima bwawe buri mu biganza by'umuntu. Oya, ubuzima bwawe buri mu biganza bya Kristo. Umunsi wavutseho ntabwo Satani yabishakaga, ariko Imana yari igufiteho umugambi. Rero ibyo uri gucamo si urwango Imana igufitiye, ahubwo ni ineza y'Imana kugira ngo uzakomere. Kugira ngo umuntu yitwe umusirikare ajya ku ikosi, nuba n'umuntu afite inyenye ntukagire ngo yapfuye kuza. Oya, aba yarayikoze. Kandi reka ngubwire shuti yanjye, kuba uzakomera bigusaba guca ahantu hakomeye. Ejo bundi muri rambaje ariko pasta, Imana ihamagaye umuntu ikamwicisha inzara ibigira ngo bigende gute. Ndamubwira ati se wowe wakoresha umuntu utari wabanza kureba urwego rw'ubwenge bwe, ntibikunda. Imana irimo iragutoza wikwanga abantu. Njyewe nta muntu nkunda, njyewe nta muntu nyitaho. Ni igihe nyuma y'igihe si igihe, mbere y'igihe si igihe, ahubwo mu gihe amateka arahinduka. Ntabwo nzi igihe urimo, ariko nakubwira ngo ko igihe urimo cyose kigiye kwimukira ikindi. Tujya kuva mu kwezi kwa cumi na tujye mu kwezi kwa mbere, kandi ukwezi kwa mbere ugomba gutangira n'imigisha y'Imana mu izina rya Yesu. Uyu mwaka hari abazababaye n'abazanezerwa, hari abantu bazakubitika, hari n'abo tuzagurira ibyabo kuko batigeze bubaha Imana. Hari inzu ziri kuzura tugiye kugura, hari amayetaje ari kuzura tugiye kugura kuko twatindanye na Kristo. Rero Imana igiye gufata imigisha y'abapagani yiguhe. Uravuga ngo none se Imana yanga abapagani? Oya, ntibanga, ahubwo yabashiriyeho twebwe kugira ngo bamanze babitunganye. Kubaho Uwiteka azagirirwa nezwa n'Imana. Kubaho Uwiteka nibwo bwenge, kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo wubashye Imana irakubahisha. Ndagira ngo manure ubuzima bwawe. Ariko nongere ngo ubwire ngo Elisa ijambo yahanuye ntabwo yigeze akora kuri Hamani. Oya, Hamani na Mani yagiye mu mazi gusa asangaho ijambo. Tangira wiyatureho kuzatsinda, tangira wiyatureho ko uyu mwaka uzakubera mwiza, tangira wiyatureho ko ari wowe butsinzi. Uzarongorwa, uzatera imbere, nta diyabete izagushobora, na hepatite izagushobora, ntabwo uzapfa, uzarama. Ndagira ngo sengera ubuzima bwawe, gira amagambo wiyaturaho meza. Amagambo meza ni mwene nyina w'Imana. Iyo umuntu yatuye amagambo meza ku buzima bwe, Imana irayashyigikira. Ndagira ngo ngufashe, vuga ngo Mwami Yesu, natuye ko ntazigera mpfa, natuye ko ntazakena. Ururimi rwamvumye ndaruvumuye. Guhera uyu munsi nikuyeho imyuka mibi. Abavuze ngo sinzatera imbere, ngoresheje ururimi rwanjye nzatera imbere. Mbagaze mu ijambo rivuga ngo sinzapfa nzarama.
Uruhere uyu munsi ukwezi kwa 12 kundera ukwezi kumugisha ibyo Imana yavuganye nanjye byose guhera mu kwa mbere kuno kwezi kwa 12 reka mbibone reka biseruke reka mbyakire Yesu Yesu injira muri nje ndashaka kugendana nawe ububasha bw'abarozi ndabubambuye ubasha bw'ubucene ndabubambuye guhera uyu munsi nzaba uwo hejuru ntabwo ndi uwo hasi ururimi rwanjye nibwo buhanuzi bwanjye nzakomera nzashaka nzakora mariage sinzarwara sida sinzarwara diabete sinzafanishwa n'impanuka nzabona visa nzagira urugo rwiza nzagira amahoro meza nzabona n'ubugingo buhoraho urakoze Yesu kubaho ubuzima bwanjye buri kintu cyose cyaje ku buzima bwanjye ntagihamagaye ni gisoke kitansezeye buri kintu cyose nisanzemo ntakunze ni kigende buri kintu cyose cyambayeho ntabishaka ni kigende oya Yesu simbishaka nibigende sinshaka gusenya sinshaka gupfa sinshaka gucena oya ndabivuguruje igicaniro cyose bandogeyeho ndagisenye ndagisenye mu izina rya Yesu ndasenye ibicaniro aho bakurogeye aho bakuzingiye ndakuzinguye aho batwaye ifoto yawe aho batwaye isura yawe aho batwaye mariage yawe urwo rubyaro rwa abadayimoni batwaye ndarugaruye mu buzima bwawe ndavuze ngo baho reka ngo ubwire inshuti yanjye ngurikiranye imbaraga urwana nazo zavuye ku wundi muntu reka zisubireyo ugumane za Kristo ibibazo uri guhura nabyo hari abantu babigize mu ruhare ndasenze guhera uyu munsi birangire ariko mu mbaraga y'umwuka wera akira kubaho mu buzima budasanzwe urakoze kumubohoye kandi ururimi rwawe tangira ukoreshe neza rujye kuguha ibyo kurya n'ibyo kunywa ibyo wiyatuyeho nibyo Imana igiye gusohoza bari kumwe na Pastor Steven kuri Hembura na Karuvari.